Iyo udahari n'amahoro ngira, ndasinzira ibitotsi nkabibura. Take hold, hey. Ntabwo nigera Muri cya gipangu cyari ahirya hambye man, muri cya gipangu cyari ahirya hari iki? Ugize ngo Icyo gitipe kigira ifaranga rifungutse man. Icyo gipeti cyari cyitwa Natani, wo kiranyura, ndakwereka uburyo turakigira. Kiraba gifite nyine, gikunda kugira amafaranga. Boss we buri mu gitondo akunda kugituma. Weho wundi turacyoshya, njye ndagifata, wowe tuza kore mu mufuka, ngenda kirazana ubusazi, ndahita nkikubita tiki y'umugongo. Sasa Nimwe gusa kigahita gituza twaducyatsi ibyo gifite. Twagiye, wowe turahita dukora. Ariko man, reka tube duhagaze hano tugitegereze ibyo turaza duhita tugenda. Ntaribi n'inkotako noneho wowe urahita ukubitamo isaku, urahita wambara, hari uburyo nyine kiba Mbese gifite. Yambare gutya nkwereke, uraza kuyambara gutya n'ikizu tugira gutya usigaze amaso. N'umunsi ntibirenze kiriya gikozi bacyambikana kamera ku ipantaro, none utambaye isaku kikagukamera mu jisho, aba ari ibibazo bikomeye cyane, bro wanjye. Ah, ntabirenze tu nyine we weho kanze tugitegereze turebe natwe ko twafata ibyabo Yabona icyo kurya mame, umuntu aba ya Ariko boss nawe none ari kudusondeka, ni ukuri boss tuzajya turajya turwasa twese, yewe nawe n'umugore we. Ibintu njye nari nzi ko bitabaho, ariko tu ye. Muri bikisi hari akazi mwambaye. Bikore, si byo umuntu akubyira ibyana by'ibitero ingano ibyo biba byajyanye. Cyangwa igikoresho gimana imyaka 30 man. Ahantu usubira. Imana ikabikore, bikore. Ikibikore. Ngore bikisi. Umuntu aba yaraye inzara, bikore, bikore. Ni ikibazo. Ntabwo mujyana ayiwe. Kuramo n'ishati, kuramo n'ishati kijya, ishati kijya. Oya, mubabarire, mubabarire. Kireke, kireke, kireke imana, kireke. Bikore, bikore. Twagiye, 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 twagiye. Peti yangu usonge. Zongera. Usongere peti yangu. Zongera gukinisha, turavuna nayo kiranjiji. Zongere gukinisha abuzukuru kari. N'ibirenzo turi n'abuzukuruza. Peti yangu tucyongera vuba nzagukubita umugeri uhita upfuna ihene urukumva waronse peti yangu. Ntabwo uzi ko umuntu agucuruza. Ya kamera bambaye nayo barayijyanye we. Urazi cyangwa na ayi we. Urazi buriya nageze hano gutya wasanga naje nanyweye nijoro ndara hano, ariko nanjye naraye hayi, ariko naho navunagurishije bana, ariko nahindutse gusa n'ibintu, ariko sinageze nicaye hano gutya. Navunaguritse bana we. Ayiwe mbega we, mbega. No, no.